Mwatubwira aho iperereza rigeze. Hanyuma icya kabiri nihuse, tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona amashusho y'umuryango w'uwitwa Obiri Ishimwe witabye Imana aguye mu bitaro bya Reka nkabanza nkagusubiza icya mbere, Okay, noneho n'icya kabiri ukakibaza. Nta kibazo. Urakoze cyane. Nibyo, hari urupfu rw'umugabo witwaga Rwamurema Diogene, wari umwanditsi mu rukiko rwisumbuye rwa Huye. Yitabye Imana, RIB irabimenya, ikora iperereza, ijya ahabereye icyaha, ifata ibimenyetso byari bihari, hanyuma umubiri woherezwa muri Rwanda Forensic Institute kugira ngo hakorwe umubiri upimwe mu rwego rwo kumenya impamvu ishobora kuba yateye urupfu. Ubwo ngubwo mu rwego rw'iperereza. Hanyuma résultats zasohotse, résultats zavuyemo, zatanzwe na Rwanda Forensic Institute, zagaragaje ko uriya Rwamurima Diogene yapfuye azize ibyo bita stroke. Stroke ubwo ngira ngo birumvikana, ni ifata mu mutwe, imitsi yo mu mutwe. Ibipima byagaragaje ko yari yaviriye mu yari yagize kuva cyane mu bwonko, akaba ari cyo kintu yazize. Ariko mu iperereza, ngira ngo ryabayeho mu iperereza mwarabibonye, mu iperereza twakoze hari ubundi butumwa bwari bwoherejwe n'umuntu witwa Shyaka Robert, nawe ni umwanditsi w'urukiko rw'ibanze Gatunda muri Nyagatare. Ni ubutumwa yanditse bwashenguye benshi, bwanatangaje benshi, aho yishimiraga urupfu rw'uyu Diogene, ndetse avuga ko abonye umwanya agiye kumusimbura. Ibyo rero mu rwego rw'ubugenzacyaha twabibonyemo nk'ikintu tugomba gukoraho iperereza. Yahise afatwa, arakurikiranwa, ubu ngubu akaba akurikiranywe ku cyaha gihanwa n'ingingo ya 130, bivugaho gushinyagurira umuntu. Uyu urebye ubutumwa yanditse, dushingiye ku magambo yanditse, ngira ngo mwayabonye, si ngombwa ko nyasubiramo, ni amagambo mabi cyane umuntu atakwifuriza undi, nubwo mwaba mufite icyo mupfa. Umuntu witabye Imana hari umuco y'uko yubahwa, ariko kumukurikiza amagambo nk'ariya mu rupfu rwari rutarasobanuka bihita bituma aba ukekwa nimero ya mbere. Ibyo bigaragaza ko yari afite n'amakimbirane. Ibyo rero ni ugushinyagurira umubiri w'umuntu bishingiye kuri ariya magambo yatangaje. None abitangaza mu rubuga ruhuriyeho abakozi batandukanye bari muri secteur imwe y'ubutabera. Abantu benshi byaranabatangaje, byarabatangaje. Nta kuntu umuntu yatinyuka kohereza ubutumwa buriya. So, akaba akurikiranyweho mu byaha akurikiranyweho icyo cyo gushinyagurira umuntu bishingiye kuri ubwo butumwa. Ubundi urebye iyi ngingo ya 130 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, igihano kirimo aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7. So, iperereza rero rirakomeje n'ubundi kugira ngo tumenye icyihishe inyuma ya buriya butumwa. Kuba rero yarapfuye, uwo Diogene yarapfuye yishwe na stroke, hariho byinshi byagiye bivugwa, ariko birumvikana ko ntaho bihuriye no kuba yaracitse ku icumu. Ni urupfu ruri isolated, bidafite aho bihuriye no kuba yaracitse ku icumu. Ngira ngo turasaba n'abantu wenda za speculation zihari ziveho, banazigabanye, kuko burya uko mugumya mukora ku kiganiro cyane mushaka ngo kujya kure, rimwe na rimwe hari abo bikomeretsa, Ngira ngo ubu butumwa dufatanya kubutanga, izo za speculation, uko gukeka, ko. Kuganisha, guhimba, gutangaza ibihuha, ubwo ibyo biveho. Ngira ngo ibyo turabyumvikana. Murakoze. Ibyo nagutangarije ni ibi ngibi. Ibyo abantu bavuze, ubwo urabifata, ubwo urahitamo icyo ufata, ariko ukuri nkubwiye ni uko. Yego, murakoze. Icya kabiri nicyo nari nkomojeho. Tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona uwitwa Ishimwe Odile witabye Imana, aguye mu bitaro bya CHUK. Ni urupfu rutavuzweho rumwe. Twanabonye n'amashusho ya bamwe bo mu muryango we bavuga ibintu binyuranye. Donc ni urupfu rutavuzweho rumwe. Ntekereza ko RIB, nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, mushobora kuba mwararukozeho iperereza. Se ryaba ryarabayeho? Ryageze ku ki? Murakoze. Urakoze cyane. Wenda mbere y'uko tugera ku rupfu, reka tubanze tujye ku uko ikibazo cyatangiye. Ubundi uyu tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu, RIB ya Nyarugenge yakiriye ikirego. Ikirego giturutse kuri uwo mwana w'umukobwa w'imyaka 29, yaregaga umuforomo ko hari ibikorwa amukorera bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. So, iperereza ryarakozwe, uwo muforomo arafatwa, arafungwa, ndetse dosiye irakorwa, ijya mu bushinjacyaha, ubushinjacyaha nabwo buyiregera urukiko. Ni tariki 19 z'ukwa gatatu. Hanyuma tariki 16 z'ukwa kane, Mata, uyu mwana w'umukobwa Odile yitabye Imana azize uburwayi yari amazemo igihe, kuko yari arwariye muri ICU, hahandi bita ku ndembe. Urumva ICU, umuntu aba ageze muri critical condition, aba ageze mu bihe biremereye. Aho rero yaje gupfa bishingiye kuri iyo ndwara yari arwaye ifitanye isano no guhumeka. Ntabwo wenda turi bujye muri détails ku impamvu z'ubuzima bwite bw'umuntu. Hanyuma nyuma y'urupfu, umuryango we hari ibyo waje kuvuga ko utishimiye. Bimwe babicisha ku mbuga nkoranyambaga. Ubu ngubu rero hari iperereza riri gukorwa kuri ibyo birego umuryango we wagiye utanga, bavuga ibitaragenze neza mu bitaro aho yavurirwaga n'ibindi byose bumva bo batishimiye. Ubu nibyo biri gukorwaho iperereza. Tukaba dusaba niba hari n'undi nawe waba ufite amakuru kuri ibyo ngibyo, yakwegera urwego rw'ubugenzacyaha akayatanga, kugira ngo ukuri kugaragare kuri ibyo ngibyo. Ngira ngo nicyo twavuga gusa. Ikindi twasaba, iyo ibintu byaje gutyo, byikubise mu itangazamakuru gutyo, ngira ngo statement igomba kwizerwa ni iy'ubugenzacyaha. Ibyo birakorwaho, biri gukorwaho iperereza. Dusabe n'abantu ko bataza kuyobya iperereza, kuriyobya, cyangwa ufite amakuru yatanga, ariko kugenda kwa kundi mukoresheje ya terme ngo umuntu yitereka akavuga speculation y'ibyo ngo yumvise, nawe agashyiramo umunyu bitewe n'amarangamutima, rwose tubigabanye. Statement y'ukuri ni iyi ngiyi: biri gukorwaho iperereza. Ibirego bariya umuryango wa Odile uri kuvuga biri gukorwaho iperereza kugira ngo ukuri kwabyo kugaragare, kumenyekane. Kandi icyo twabibutsa, nta muntu uri hejuru y'amategeko. Dr. Wa muforomo mwafashe akanafungwa, ibya byaha bikoraga Odile arwaye cyangwa yari atarajya kwa muganga? Donc waduhaye details kuri icyo cyaha. Yari ari kwa muganga. Urumva umuforomo umwe ari muri ICU, undi ari kwa muganga. Wenda sinjya kuvuga ibyo umuforomo yireguye, kuko ibyo ni iby'urukiko, urukiko nirwo ruzanzura, ariko ni ibyaha byakozwe ubwo Odile yari arwaye, bivugwa, bikekwa ko byakozwe, ni ibyaha bikekwa ko byakozwe igihe Odile yari arwaye, ari mu bitaro muri ICU. hamwe bita ku Ndembe. Murakoze, Dr. Ngeni Ruti wa The Future TV. Tukiri ku bibazo bijyanye n'imbuga nkoranyambaga, muri iyi minsi 2 ishize twabonye ibiganiro kuri YouTube by'umugabo wahoze ari umunyamakuru witwa Sibomana Atanazi. Ni ibiganiro twabonye byiganjemo amagambo asa n'atera ubwoba abatanga ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse hagaragaramo no kugoragoza izina rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nifuzaga kumenya niba ibyo bintu mwarabibonye se, niba mwarabibonye mubivugaho iki nka leta? Urakoze cyane, Ruti. Ndagusubiza mu ijambo rimwe. Burya ijisho ry'ubugenzacyaha ntirihuga. Ngira ngo ubwo urumva icyo nsobanuye. Niba mwarabibonye, ijisho ry'ubugenzacyaha ntirihuga. Urakoze, ibindi nta kindi narenzaho. Twanzure. Nanyuzwe, nanyuzwe. So, mwakoze cyane rero. Ubu naho ubutaha, ngira ngo icyo nabasaba, mube muretse bahise bafunga, kandi naho harimo ubutumwa we. Icyo nabasaba, ubu butumwa urumva buba buri mu ngingo zitandukanye. Ingingo nyamukuru n'ubundi ndabasabye ko ijya ikomeza ibe nyamukuru, ibindi bize ari nk'inyongera ku makuru Abanyarwanda ku kuri Abanyarwanda bakeneye kumenya. Ariko ndabasabye ko ubutumwa nyamukuru bube nyamukuru, ntimuhere kuri ibi bya nyuma. Hari ikintu musanga mwahereye ku bya nyuma, kandi ibya mbere ari byo principal. Kugira ngo buriya abantu bababariye muri kiriya muri biriya bintu byiswe kinoa ni benshi. Turashaka ko ntawe uzongera kugwa muri uriya mutego rwose, bose babimenye, ubutumwa babumenye, nta muntu ugomba kuza, kuko niko tubica. Iby'iminara twarabivuze, abantu babivamo. Ubu abantu bavuye muri ibi bindi bya piramide, ubu bariga amayeri mashya, ubu bari bujye kwiga amayeri mashya. Ariko uko yaza kose, amayeri uko yaza kose, bajye bibuka ubu butumwa twatanze, ko bagenda biyuburura bazana andi mayeri y'ikintu kitazwi. Mbere bari bariyise abantu bo mu Rwanda, ubu batangiye kwita abantu bo mu mahanga, barakoresha n'indimi zitandukanye, baraza basa neza, baraza mu modoka bakodesheje, wayibona ukavuga ati wa muntu ni umushoramari koko. Ibyo ntibibakange, uko aje asa ntibikwiriye kugukanga. Kuza mu modoka nziza, yambaye ikositime, avuga Icyongereza, akoresha umudamu, akoresha indimi zose, ibyo ntibigukange. Ibyo ngibyo nibyo bituma abantu bagwa muri uwo mutego, kuko nawe agomba kwigaragaza nk'umuntu ufite amafaranga, uje gushora imari koko, avuga ururimi, afite impapuro, afite abantu bamugaragiye, yitwaye kwa kuntu nawe ugeraho ugahungabana. Turasaba abantu ko ibyo ngibyo bitabakanga, ariko natwe turababwira ngo uko waza witwara kose, ngira ngo mwabonye amasura yabo bariya. Reba bariya bantu yambaye koko, yafunze tayi, yagukanga ubaye uri umuntu ukangika. Tugire amakenga. Murakoze cyane.